atekwiyahura n'umugore wamutesha umutwe. Yaramaze nk'iminsi itatu aza asanga umugore nawe uhari. Uvuga ibintu bitari byo. Nimugora nige twari turi kumwe gira umugabo wanje. Yego. Ariko guca umugabo inyuma yabikoraga nubwo abihakana. Arasambana rwose. Ushingira kuki? Nanjye yari yarantwariye umugabo. Ibi byabaye ku isa tatu n'igice bishyira saa yine z'ijoro ubwo uyu mugabo Nige na Bosco utuye mu kagari ka Nyakabungo mu murenge wa Jari yafashe umwanzuro wo kwifungirana mu nzu ngo abaturage batungurwa no kubona inzu yose ihindutse imyotsi. Nawe ubwe yitwikiye muri ino nzu yabanagamo n'umugore we Nyirangira uko ngenda Olive. Naje gutabara narindi mu nzu numva ikirahure kiramenetse kimaze kumeneka ndasohoka numva nta nduru zihari nisubirira mu nzu. Hashize akanya numva umugore ari kuvuga ati ajegeze urujya ati kingura. Noneho mu gihe avuga ngo kingura umugabo atavuga narindi mu rugo. Noneho birangiye tugiye kumva twumva umudamu aravuze ati muntabare aritwitse imyenda. Uyu muryango wari ubanye ute? Uyu muryango ntago umudamu tukomonekana cyane ariko guca umugabo inyuma yabikoraga nubwo abihakana. Arasambana rwose. Ushingira kuki? Ushingira yuko nanjye yari yarantwariye umugabo. Atwara abagabo bandi basenya ingo, asenya ingo z'abandi. Mu kanya gashize nko mu masaa mbiri n'igice. Yego. Nari mvuye n'aha ngaha muri karitsiye ngeze mu cyuga numva abaturanyi barampamagaye ngo inzu y'iwange irahiye. Ngewe mise ntega moto nza nihuse mpageze nsanga umuntu bamusuye bamuryamisha aha ngaha. Ntabwo nzu ikintu yapfuye n'umugore mvisha bambwira ngo yaje gushyamana n'umugore umugore asohoka ngo yicara hanze. Noneho we ngo ajya mu nzu arikingirana aratwika babona imyotsi ihingutse hanze. Ngewe ngigera aha ngaha abaturage batanze amakuru bavuga ko ngo umugore ngo yajyaga amuca inyuma hato na hato. Ubwo rero ngo bashobora kuba icyo bapfuye ko yamucaga inyuma. Ntabwo nabihakana nibyo kuko na nimugoroba umugabo yatashye aramubura. Amaze kumubura biba ngombwa akakinga ajya mu nzu. Agiye mu nzu umugore araza arakomanga nyine kwa k'umugabo wacisha make tuba tubona ukuntu nyine babanye umugabo n'amahane yagiraga. Ariko nyine cyateye kwiyahura n'umugore wamutishaga umutwe. Yari amaze nk'iminsi itatu aza asanga umugore nawe uhari. Uvuga ibintu bitari byo. Nimugoroba nige twari turi kumwe gira umugabo wanjye. Yego. Yarampamagaye avuye mu kazi arambwira ati ngwino ndi mu gashyushya ngwino duhuriye mu ikoni nkugurire. Ubanza uvuga ibintu ubanza unabaze neza kuza kuvuga rero ngo umugugo twazanye aritotomba niyo mpamvu mbivuze twari kumwe yaje umugabo wanjye twari kumwe yaje umugabo aritotomba kuko ni inzu imwe ibikorerwa hano ni ibikorerwa hariya ni inzu imwe tuba tubyumva. Uyu mugore murabizi ko ari umusambanyi bose n'umugabo araza agashyiraho indi ngufu uriya mubuze. Ahubwo uwo nguwo uri kuvuga ngo ndi umusambanyi niwe wadanje gusa si ngombwa kuvuga amakuru yiwe. Agahinda mfite ni uko umugabo wanjye ashatse kwiyahura n'ibintu byose yabitwitse nicyo kintu kimbabaje. Nyirangira uko ngenda Olive umugore wa Bosco yavuze ko ibyo abaturage bamushinja atari ukuri ngo kubere yuko we ibijyanye n'uburaya atabigenderamo. Dufitanye umwana umwe ntabwo twasezeranye uburyo twari tubaranye ibyo bari kuvuga byose ni ukubimbeshyera. Gusa icyo nari muziho ni uko yajyaga anywa inzoga cyane agasinda. N'ubu byatumye atwika ni uko yari yasinze cyane. Bamwe muri abo baturage bavuga ko kuba abagabo bagira inshingano nyinshi bakabura umwanya wo guha abagore babo aricyo gituma abagore bashatse bafata umwanzuro wo kubaca inyuma. Hari igihe rwose umugabo ari ntagatege kandi umugore afite ubushyuhe akishakira agakoresho ku ruhande. Hari utazi agakoresho muri bose se ntakubeshye natugira imvugo yo kuvuga ati ntabwo uriya yabasha gutwara iriya kamyo. Ibi ari ukuri nanjye reka niheruho njya nywa agacupa hari igihe ndyama mpita nigwenyekera. N'abantu ku muhanda hari igihe yazamukaga yanyweye agacupa asunika n'iryo gare ati uriya mugabo ntabwo rwose uriya mugore yamubasha. Uwizeyimana Mediatrice wakodeshaga Nige na Bosco
ku ruhande rw'asaba ko yakagombye gukorerwa ubuvugizi nginzi kaba yasanwa ngo bitewe nuko ariyo yamutungiraga abana igihombo ngize inzu yange yangiritse inzugi n'amadirishya babikubise babatabara n'amabati hari igihande cyahiye urumva nyine mfite ikibazo cy'inzu yange ndasaba ubufasha ko mwankorera ubuvugizi wenda bakaba bampa ubufasha wo kuba nakinga inzu n'igihande cyangiritse hejuru bakampa ubufasha ubwo twakubukaga muri aka kagari yaba nijye na Bosco wari witwikiye mu nzu ndetse n'umugore we bari bamaze kujyanwa n'imodoka y'isuku n'umutekano y'umurenge wa Jari mu gihe hari hagikomeje gukorwa iperereza kugira ngo hamenyekane icyaba cyateye umugabo gushaka kwiyambura ubuzima BTN TV mu murenge wa Jari wo mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi papi so gukuramo iyi kuraka gusa turanahafunga hano nubwo ngo nta buryo umwanda wafongera kujyamo hari agabirangiye yego aba hakozwe kurahaseringa urapfuka ukana kuyo mote yujyamo iyo woma uwo musa nk'ikirahure nashobora no kurenga aha ngaha burya biba byarangiye umaze gutobora umba amaze gutobora ngiyeshize kuri yashashi yo hagati mu buryo bwo guhagarika igikurikiyeho rero ubu ni ugukora iyi kuraka irimo hane imbere ikavamo icyo kintu tugiye gukora ngo ni nyuma y'aho bamwe bari batunze amamodoka bagorwaga no gushaka paraburize zisimbura izabaga zangiritse abandi bajya gushaka ubuziranenge bw'imodoka zabo mu kigo gishinzwe gutanga ubuziranenge bw'ibinyabiziga bakazimwa ngo bitewe n'uko paraburize zimwe na zimwe zabaga zifite imitutu cyangwa semo umusate bikaba ikibazo kuri bo ibyatumye iyi kampani ishinzwe gutunganya ibi birahure izwi nka ka Grace ikorera mu murenge wa Remera ho mu karere ka Gasabo iza nk'igisubizo ku bari bafite ibi bibazo ibi ni bimwe mu byatumye dutera intambwe kugira ngo twimenyere amakuru y'amashira kinyoma ku bijyanye n'ikorwa ry'amaparaburize ubwo twahageraga ku isaha 5:45 bikira saa 6 z'amanywa dusanga zimwe mu modoka zifite ikibazo cy'amaparaburize yamenetse baje kuzikoresha Esa babaza gukoresha aya maparaburize baba bafite icyizere cy'uko ari bukire uyu numwe mubaje gukoresha imodoka ye aba bantu rero nabamenye ari umuntu bamubwiye umuturanye ambwira yuko yabonye icyapa yaciye hano abona icyapa arambwira ngo nzajyeyo ubwo narinje nje kugerageza amahirwe yanjye ariko ubwo urumva iyo umuntu batangiye kumutangira ubuhamya bavuga ko uzagende urebe ugerageze ubwo hari icyo baba barabonye ashoboye ubwo nanjye ni muri ubwo buryo narije twaganiriye n'umwe mu nzobere mu gukora ibi birahure cyangwa se mu gusubiranya aya maparaburize aba yangiritse atubwira ko bifata igihe kingana n'isaha imwe cyangwa se iminota 30 bitewe n'ubumene buri kuri paraburize y'imodoka yawe ngo ubundi kirahure kigasigara ari mu ryerye ubu icyo amaze gukora hano ni ugufungura kuraka kugira ngo ibashe kuba yakorwa umuti wajyamo tuwushyiramo duhereye imbere kubera ko yamenekeye imbere nicyo tugiye gukora uyu ni umuti dukoresha witwa Resin niwo dukoresha dusana hano haba hamenetse kugira ngo nimba ubibona neza ahajyamo umuti hatandukanye n'aha hatari hakorwa iyo mushyiramo mbagenda mbibona ko urimo uragenda winjira gakengage iyo amaze gushyiraho umuti gutya ikiba gisigaye ni ukuhumisha kugira ngo uyu muti wume nkahita nkora inyuma ako kanya byihuse ntabwo bisaba gutegereza igihe kinini cyane Murama Asa umuyobozi w'iyi kampani ya ka Grace mu ijwi rye agaruka ku mpamvu nyamukuru yatumye ashinga iyi kampani kampani yitwa ka Grace abikorana hamwe na indi bita Pure Pro kazi shinzwe gukora akazi ko kurepara ibirahuri igitekerezo aho cyavuye murabona cyane cyane muri iki gihe turimo imodoka nyinshi zihura n'ibibazo byo kumeneka ibirahuri biterwa n'izuba ese n'accident zisanzwe zo mu muhanda abakiriya iyo bazaga nigeze gukora mu igaraje hamwe nkabona buri gihe cyose yavuye kuri kontorori bamwirukanye ngo imodoka yapfuye suspension igakorwa agataha yagasubira muri control akabona control ese ifite ikibazo cyo kuri moteri igakorwa ariko parabrise bagasaba ko bayihindura
nibwo naho nagize igitekerezo cyo kumenya ese nta yindi technology hari yakorwa mu buryo bwo kurepara parabrise koko ndayishakisha ndayibona ndabandikira baranyemerera bansaba ko ngomba kubanza kubyiga njyayo kubyiga nabyigiye US ngarutse nibo natangiye akazi ka kurepara ibirahuri nukuri ni akazi keza ku ruhande rwanjye kangiriye akamaro n'abakozi dukorana timu dukorana ni ibintu bakunda cyane kuko nafashe igihe nabigisha barabyiga barabimenya ubu ni mwababonye nibo basigaye babikora ngo nubwo bafite ubushobozi bwo gusubiranya amaparaburize y'imodoka ubwoko bwose ngo hari igihe kigera ukaba utajyanira paraburize yawe ngo ibe yakorwa ariyo mpamvu Murama Asa abigarukaho muri aya magambo agira ati imbogamizi kugera uyu munsi ni abakiriya batindana amaparaburize yamenetse kenshi babyibuka bagiye kujya muri kontrole ariko ndabashishikariza ko yibuze yabonye ikimeneka yaza tukamukorera ako kanya mu kumukorera ako kanya ntabwo ushaka kumenya ko yigeze igira ikibazo cyangwa imeneka ikindi kintu ntibazajya bategereza ku igihe cya kontrole kugera kuko kenshi yageze muri kontrole baramwirukana yaje hano tugasanga yaranduye iyo hagiye mu mwanda muri ya crack naje twamarira turamwe kuramplasa parabrise kugeza kuri ubu ka Grace ifite icyicaro mu murenge wa Remera mu karere ka Gasabo ikagira ishami mu murenge wa Gatsata hazwi nko ku magaraje aho bavuga ko bafite ingamba zo kugira ngo muri buri mugi hashyirwemo icyicaro mu rwego rwo korohereza ndetse no kugana abafite ibinyabiziga bari bafite umuhangayiko wo gushaka amaparaburize abagera hakerewe izabo zakwangirika bagahitamo guparika ibinyabiziga byabo ngo bitewe nuko kubona izindi paraburize bamwe byabagoraga cyane BTN TV mu mugi wa Kigali Ndindahiro Valence Papi.